Muraho neza, mbahaye ikaze nk'ibisanzwe kuri Mubwire TV. Wakwibaza ngo ni Mubwire iki? Ushobora kuba ari mushyashya ariko ukigera hano ukibaza ngo ni ibiki babwira abantu. Nta bindi tubwira abantu, ni ukubabwira ko ari beza, kubabwira ko tubashimira, kubabwira ko tubakunda, kubabwira ko ari ingenzi. Nyuma yo kureba tugasanga abantu benshi bakomerekejwe n'amagambo atari meza, abantu bagize depression y'ibintu babwirwa bitari byiza, y'amagambo atari meza bakira. Twaravuze ngo ese ni uwuhe musanzu wacu twe twatanga muri sosiyete? Nta kindi rero tubwira abantu, uru rubuga nta kindi rubereho, ni ukubwira abantu ibyiza byabo, ni ukubabwira ko ari ingenzi, ni ukubabwira ko ari indashyikirwa. Ndetse si ukubwira abandi kure, hari abantu usanga babwira abantu ba kure yabo ariko bafite nk'abavandimwe, ugasanga ntabwo uzi ko abavandimwe bawe ari ingenzi. Ntube wababwira ko bakunda, nabo babwire ko bakunda. Umuntu ukwegereye ujye umubwira ko umukunda. Wakwibaza se ngo nabimubwirane, ese ni igiki nakora? Ntabwo bisaba ibintu bya mirenge. Ushobora guhamagara umuntu kuri telefone ukamubwira ati ndagukunda. Umuntu ashobora kugira isabukuru ukamuha impano ukamubwira ati ndagukunda. Ndetse n'amagambo meza burya arakiza. Rero mubwire kandi ushimire abantu. Nyuma yo kureba neza tugasanga ahantu henshi aho tugeze, intambwe zose umuntu ageraho hari amaboko yaba yaramufashije kuhagera. Abo bantu rero bashimire bakibasha kubyumva. Apana kuzabibwira abana babo, ababakomokaho, cyangwa kurira ku munsi wa nyuma w'ubuzima bw'umuntu ubwira umuntu ngo wari ingenzi, waramfashije, warandihiye. Oya, bimubwira akibasha kubyumva. Umubwira ati ariko warakoze. Umubwira ati mubyeyi wanjye, kuriya kuntu wahatanye ukandihira, ukandera, ukambeshaho. Abenshi bahita bavuga ngo ngo zari inshingano ze. Hari benshi batazubahirije, no kuba yarabashije kuzubahiriza. Mubwire ko ari ingenzi, mubwire ko umukunda, mubwire ko umushimira. Nta kindi rero tubwira abantu, ni ibyo tubwira abantu, ni ukubabwira ibyiza. Nta kindi muzumva aha, ni ukubwira abantu ibyiza byabo. Mbere ko dutangira ikiganiro cyacu rero nk'ibisanzwe, reka tubanze twamamariza abantu bacu, abantu badukurikira. Mushobora gukenera kwambara neza, imyenda idodesheje, imyenda myiza. Ufite ibirori, urabona iminsi yakujyanye, se nihe bandodera umwenda w'ubukwe wa civile, nihe nawukoresha? Nta wundi muntu wakudodera rero ni Grace. Nimero ye ni 0788509575. Grace akorera mu isoko rya Nyarugenge, ni umutayeri w'umunyakuri. Ibyo mvuga ndabizi neza kuko nanjye arandodera. Igihe umubwiye aracyubahiriza, we akubwira igihe iyo kidashoboka aravuga ati ntabwo byashoboka. Abari kure arabadodera, imyenda yanyu akayohereza. Upfa kuba uzi mezire zawe urazimubwira, Grace arakudodera neza. Hanyuma rero mumubwire abadodere, abafite ubukwe abadodera amarido, ibyo mushaka kudodesha byose Grace abidoda neza kandi ku gihe akabahereza imyenda yanyu. Hanyuma rero ushaka kuba ushaka kwambara neza, imyenda ya caguwa, amakanzu meza. Ese uri mu kazi wabuze imyenda myiza yo kujyana ku kazi, amakoti meza, amajipo meza, amapantaro ku bagore n'abakobwa, nta wundi muntu wabambika. Nta wundi muntu wabambika imyenda myiza, ni Nunu. Nunu akorera muri Chic, winjire ku muryango wa Access Bank. Iyo urenze Access Bank, umuryango ukurikiraho niho kwa Nunu. Haba hari n'imyenda hanze, urinjira ukahita umubona. Hanyuma ushobora gukenera kumwandikira kuri WhatsApp umusobanuza, cyangwa umubwira uti mfite umubatizo w'umwana, mfite ubukwe, ndashaka kuba marene, ndashaka kwambara ikanzu nziza ya caguwa, ziri hari nazo nziza. Nunu byose aba bifite. Wamwandikira kuri WhatsApp rero, nimero ni 0788708835. Iyo ni nimero ya Nunu, uramwandikira cyangwa ukamuhamagara akakubwira ikintu, ukamubwira ikintu ushaka, Nunu akakikugezaho. Hanyuma rero ushobora kuba ushaka imodoka, kugura imodoka cyangwa kubaza amakuru ajyanye n'ibintu by'imodoka. Nta wundi wagufasha nawe ibintu by'imodoka ni Fabiola. Fabiola aragufasha ku modoka z'ama hybrid. Nimero ni 0788913097. Uwo ni Fabiola, aragufasha akaguha imodoka nziza cyangwa se akaguha n'amakuru meza ku modoka. Hanyuma ushobora kwifuza rero ibishyimbo, ushaka kurya neza ibiryo bitera imbaraga. Ese ufite ubukwe ushaka gutekera, urashaka ibishyimbo byinshi. Ese ufite resitora ukeneye ibishyimbo byinshi. Ese nawe ucuruza ibishyimbo urashaka kurangura. Ibishyimbo byose rero wambaza amakuru yabyo, curuza ibishyimbo ndabiranguza. Nimero yanjye iriho aho ngaho, wanyandikira kuri WhatsApp ukambwira ati nkeneye ibishyimbo ubwoko ubu n'ubu kandi ku giciro cyo hasi. Hanyuma ibishyimbo rwose bikakugeraho, tukabikugezaho, tukarya ibiryo byiza, tukagira imbaraga. Hanyuma rero ndabashimiye. Reka dukomeze ikiganiro cyacu. Hari hanyuzemo kwamamaza, twamamariza abantu bacu kugira ngo abakeneye amakuru mube mwagira aho mumenyera. Mukeneye kwambara neza, mukeneye kugenda neza mu modoka nziza, byose birabafasha. Ndetse mukeneye no kurya neza n'ayo makuru.
ikiganiro rero duheruka gukorana twakoze ku kiganiro twigishaga buryo gusaba imbabazi. Ikiganiro cy'ubushize duheruka byari uburyo bwo gusaba imbabazi, tubona ukuntu gusaba imbabazi biba bigoye, ese tunareba ko ari ngombwa, ese tureba koko biba ari byihutirwa cyangwa biba bikenewe. Twaje gusanga rero biba bikenewe. Uyu munsi rero naje, urumva twavuye ku gusaba imbabazi, uyu munsi nateguye kuganira ku kubabarira, ku nyiri gutanga imbabazi, wa wundi wasabwa imbabazi, kubabarira. Ese kubabarira ni ngombwa? Ese kubabarira wakwibaza ngo ni iki? Wakwibaza ngo kubabarira se ngo ni ibiki? Ngo kubabarira se bikorwa bite? Kubabarira se bigamije iki? Kubabarira bigamije amahoro. Kubabarira bigamije kwimika urukundo. Bigamije ko umubano wawe n'uwo muntu, wa wundi wari wagukoshereje, wa wundi waje kugusaba imbabazi, ukomeza kugenda neza. Ndetse kubabarira ni ugutanga imbabazi ku waguhemukiye. Nicyo gikorwa bita kubabarira. Iyo ubabariye, nimba nje kugusaba imbabazi nawe ukambwira ngo urambare, ni hagati yanjye nawe, ni igikorwa kiba cyabaye hagati y'uwakosheje n'uwakosherejwe. Icyo gihe nicyo bagira gute, nicyo bita kubabarira. Uyu munsi rero naje kureba uburyo bwiza bwadufasha kugira gute gutanga imbabazi, uburyo bwadufasha. Nabyo biri mu bintu bitoroshye, biri mu bintu binagora abantu. Nubwo twarebye tugasanga gusaba imbabazi nibyo bigora, nibyo bivunanye, ariko no gutanga imbabazi, kuko hari igihe umuntu usanga agifite wa mutima ubabaye, wa mutima umeze gutya ati akibabaye. Nabyo rero ni urugendo, nabyo birigwa, nabyo biratozwa, nabyo ni ibintu umuntu aharanira. Ushobora kwibaza bwa mbere maze Bibiliya yo hari ikintu ibivugaho? Bibiliya hari ikintu ivuga ku bintu byo kubabarira? Yego, hari ikintu Bibiliya ibivugaho. Narabirebye nsanga Bibiliya ivuga ku kubabarira. Reka turebe gatoya mu Befeso ibice 4 umurongo wa 32, niwo murongo dusoma kugira ngo mbereke ko kubabarira hari ikintu Bibiliya nayo ibivugaho. Abefeso ibice 4 umurongo wa 32 haravuga ngo mugirirane neza, mugirirane imbabazi, mubabarirane ibyaha nk'uko Imana yabababariye muri Kristo. Nuko mwigana Imana nk'abana bakundwa. Ego, umurongo wa 32 cyane niho tugendere ivuga ngo mugirirane neza, mugirirane neza, mugirirane imbabazi, mubabarirane ibyaha nk'uko Imana yabababariye muri Kristo. Urumva rero ko na Bible ku bakristo, abantu bizera ijambo ry'Imana ndetse n'ababizera buriya na Korowani bishobora kuba bya birimo simbizi neza, ariko ku bantu b'abakristo kubabarira, urumva ko n'ijambo ry'Imana rivuga ngo mugirirane imbabazi. Tugirane imbabazi nk'izo Kristo yatugiriye, tugirane imbabazi twibuka ko natwe Kristo yatubabariye. Urumva rero ni uburyo bwiza bwagufasha nyine kumva ko kubabarira nubwo bitoroshye, nubwo bigoye, nubwo nyine atari ibintu umuntu apfa guhita yifatisha gutya ngo avuge ngo ndababari. Ni urugendo kandi biba bisaba ko n'umuntu uri gusaba imbabazi, ndumva ntago ari ngombwa ko umuntu agushyiraho igitutu ariko wambabariye, ese ubwo wambabariye? Oya, ni urugendo. Muhe umwanya, muhe atuze, muhe atekane, hanyuma yumve ko we akwiye kukubabarira. Uburyo bwa mbere rero nabonye bwafasha umuntu kubabarira ni ukwibuka neza, uburyo wababayemo, kwibuka neza nyine ibyakubayeho, ugatekereza neza uburyo nababaye. Ese kubabarira bishobora kwigwa cyangwa birigwa kandi biratozwa. Ni urugendo rwo kwigwa, ni urugendo rwo kwitozwa buri munsi biri mu bintu wakwitoza kubabarira. Hanyuma rero intego yo kubabarira cyangwa kwibuka neza ibyakubayeho ntabwo ari ukubyibuka kugira ngo bisubiremo, hoya. Ntabwo iyo ntego nabonye ya mbere kubyibuka neza mu buryo bwadufasha kugira ngo ubabarire, ntabwo ari ukugira ngo uvuge ngo mbisubiyemo kugira ngo ndi kubitekereza neza kugira ngo se nongere mbabare, hoya rwose ntabwo ari ibyo, cyangwa ngo kugira ngo byongere bingarurire umujinya, hoya. Ahubwo ni kubireba neza ibyakubayeho, ukareba uruhare byakugizeho, uburyo byakubabaje, ese inzira byanyuzemo, ese nanjye nabigizemo uruhare, ukabireba nimba uruhare ruhari n'ubundi buryo. Ubwo ni uburyo ugenda ureba bukagufasha kumva neza kugira ngo wumve uburyo wababayemo, hanyuma cyangwa uwo muntu yababayemo uri kugusaba imbabazi. Ubwo buryo rero iyo uri kubyibuka neza bigufasha kugira gute kubabarira.
ikindi kintu cya kabiri nabonye naje kureba cyadufasha umuntu gishobora kugufasha kubabarira nubwo bitoroshye, biri mu buryo bw'iki bwo gusobanukirwa impamvu narakaye, impamvu wababaye. Nyuma yo kumva neza icyakubabaje ukareba ni igiki se cyambabaje, ese byagenze gute, ukabyumva neza. Urugero, ushobora gusanga waragize uruhare muri ibyo bintu byakurakaje, ushobora gusanga waragize uruhare muri ibyo bintu byagize gute, byakubabaje. Icyo gihe rero ni ngombwa ko nawe wisuzuma kugira ngo ubanze urebe uruhare rwawe. Hari igihe rero n'uwakubabaje usanga yarabitewe n'iki, n'ibibazo bya bindi ibibazo yari afite. Ibyo bintu byose niyo mpamvu bavuga ngo ugomba kwisuzuma, ukiha umwanya wo gutekereza neza ibyo bintu byakubabaje, kureba ko nta ruhare wabigizemo, ndetse no kureba ko uwo muntu nawe wakubabaje ugasanga byatewe n'ukuntu. Narabwiye ngo hari igihe umuntu aramuka nawe yifitemo amakimbirane, ugasanga umuntu akubabaje nyine atari ibintu yagambiriye, atari ibintu yabiteguye, kuko hari n'abantu bategura akabatisha buretse biriya yiratisha nzamukomesha. None se turebe nk'abantu ibintu tuvuga ngo abantu bashobora kutubabaza babigambiriye, tuvuge nk'abakozi ba Satani b'abarozi. Umuntu ashobora kubona akavuga ati bireke biriya bintu biratana, uriya muntu biratana nzabereka, uriya muntu nzamugira umusazi. Ni urugero, ugasanga uwo muntu icyo gihe icyo mvuga aba yabigambiriye, uwo muntu ni ibintu aba yabiteguye. Ariko icyiza cyo kubisobanukirwa neza ukareba n'impamvu byabaye, ni handi bigufasha kureba ukavuga ati se yari yabiteguye, ese yari yabigambiriye, ese cyangwa ni ibintu nawe byagize gute, byamugwiririye. Icyo gihe rero kubabarira nabwo biragufasha iyo ubonye ko wabitekereje neza, wabisuzumye neza, usanga ibyo bintu wenda byaramugwiririye. Ikindi cya gatatu rero nabonye gishobora gufasha mu buryo bwo gutanga imbabazi. Twibutse ko gutanga imbabazi ni urugendo, ntabwo ari ibintu byoroshye. N'umuntu utaraziguha ntabwo rwose wamukondana ngo uvuge ngo se ngo kubera iki se atambabarira, kubera iki se bigenda gutya na gutya. Hoya, twibuke ko gutanga imbabazi ni urugendo. Gutanga imbabazi birigwa, gutanga imbabazi biritozwa, ariko ugize neza ukabishobora wababarira, kuko twasanze n'ijambo ry'Imana ribitubwira, nimubabarirane nk'uko Kristo yatubabariye. Niwibuka ko nawe Kristo yakubabariye, nibuka ko nawe hari ibyo wakoze bitari byiza, ndetse nawe ukababarirwa, bizajya bigufasha gutanga imbabazi mu buryo butagoye, ahubwo mu buryo bworoshye. Icya gatatu rero nabonye gifasha umuntu kuba yatanga imbabazi, kwibuka ko nawe utari shyashya. Mu Kinyarwanda bavuga ngo utari shyashya cyangwa utari miseke igoroye. Kwibuka ko nawe ujya ukosa, kwibuka ko nawe bajya bakubabarira. Dukuyeho iby'ubukristo byo kwibuka ko Kristo yatubabariye, nawe wibuke ko ujya ukosa, nawe wibuke ko uri umuntu. Icyo kintu rero icyo uzirikana, ukibuka ko nawe utari miseke igoroye, utari shyashya, bigufasha kugira gute, bigufasha, biri muri ya nzira ifasha gutuma wababarira abantu ndetse bitagize gute, bitagoranye. Ni ngombwa kumenya ko gukosa ari kimwe mu bigize ubuzima. Ego, amakosa rwose atubaho mu buzima, kandi ko nawe ushobora gukosa. Icyo gihe rero iyo ubizi neza biragufasha kugira ngo ubashe kugira gute, kubabarira. Biragufasha koroha ku buryo kubabarira nyine ubikora atari ibintu bitwaye igihe kinini, no kwiyumvisha ko kubabarira ari ukugira neza, kugirira neza mugenzi wawe, kumukuraho umutwaro. Uzi umutwaro wo kuvuga ngo narahemutse, noneho urahemutse, hageretseho uburyo bwo kutababarirwa. Wasabye imbabazi, umuntu avuga ati jya nzakubwira, umwaka wa mbere washize, uwa kabiri washize, uwa gatatu. Nubwo ari urugendo, nubwo ari ukwiga, ariko tekereza umuntu wikoreye umutwaro wo guhemuka n'umutwaro wo kutagize gute, wo kutababarirwa. Burya iyo ubabariwe, umuntu akakubabarira, ugatanga imbabazi, nawe ukababarira, nawe urakira mu mutima, ndetse nawe uraruhuka. Ubwo buryo rero ni uburyo bwiza bwo kwibuka ko nawe utari miseke igoroye, nawe utari umuziranenge, nawe utari umutagatifu, nawe ushobora gukosa. Bigufasha kugira gute, gutanga imbabazi, bikagufasha kuba byakorohera. Ikindi nabonye cyafasha umuntu cya kane ni uburyo bwo gufata icyemezo. Gufata icyemezo, mbese nyacyemeza na bya bindi byo kujegajega. Ugasanga nyuma yo gusobanukirwa ko ibyakubabaje, impamvu byabaye n'igihe byabaye, ukahita uvuga uti ibi bintu mbifatiye igihe, ku buryo bidashobora kugira gute, ukabifatira icyemezo cyo kubabarira, ukanavuga ngo nibi bintu ntabwo bizongera kugira gute, kugaruka. Cyangwa no mu rwego rwo gutanga imbabazi, ugasanga
gufata icyemezo mvuga ni kwa kundi nyine ufashe icyemezo ndababariye ndarekuye ibi bintu nyine gikomeza kumvuna gikomeza kundemerera umutima. Iyo ufashe icyemezo rero biragufasha bikagufasha kubohoka ndetse bigafasha na wa muntu wagize gute wababaye wa undi wababaje wa undi waguhemukiye utarababarira uhora akubwira ukwandikira message yaguhamagara ugafata telefone ukanangariya sinkikeneye no kumwumva sinkishaka no kumubona uyu nguyu ibi ngibi niki. Ariko iyo ufashe icyemezo ukavuga ngo mfashe icyemezo njyewe ndiyemeje mu bitekerezo byanjye ndiyemeje mu migambi yanjye ndiyemeje. Ushobora gufata icyemezo kuba ati ndamubabariye hari igihe ibyo binagora ariko gufata icyemezo niki. Ushobora no gufata carte postale ukandikaho ukamwandikira ukavuga ati mbabarira. Ushobora gufata icyemezo ukamwandikira message ukandika ubutumwa bugufi ukamubwira ati mpereye aha na ndakubabariye njyewe ndakubabariye. Icyo gihe nicyo mvuga cyo gufata icyemezo kandi ugafata icyemezo cyiza. Ubwo ni uburyo rero bwa kane nari mbonye bwafasha muri ba bantu. Ubu ni uburyo buri gufasha abantu basabwe imbabazi b'abantu bahemukiwe b'abantu. Rega si na ngombwa ko uzi ko udahaye imbabazi n'umuntu gusa wazigusabye. Ushobora no kwifata kuko nawe birakuremereye guhora wikoreye umuntu yaramemukiye ujya kuryama mukaryamana kuko mu mitima warimo ujya kurya mugasangira kanaka. Iyo nibutse ko kanaka yamemukiye iyo nibutse kanaka ko yamvuze iyo nibutse kanaka ibintu yankoreye iyo nibutse kanaka ko yambujije amahirwe ugasanga mu mishinga yawe yose uwo muntu muragendana. Rero kumubabarira ni ukumubohora. Kumubabarira nawe ni ukwibohora ukabohoka. Ikindi kintu cyafasha cya gatanu ni ukuguma ku cyemezo cyawe. Nimba uvuze ngo njye nafashe gahunda icyemezo nafashe ni icyo kubabarira ntabwo ari ikintu cyoroshye pe ariko mumva muri iyi nzira yose ni ukuguma ku mwanzuro ngewe nafashe nubwo bitoroshye nubwo abantu bazabyumva bakumva ni ibintu bitameze neza nubwo bazumva ati se uriya muntu wanyiciye abantu uriya muntu wampemukiye uriya muntu wansenyeye uriya muntu watumye inzu yanjye isenywa ntago rwose nibumva ko namubare bazumva ko ntari muzima bazumva ko nasaze. Oya, icyemezo cyawe wafashe kigumeho. Umutima nama wawe wagwaye gufata icyo cyemezo ukigumeho. Intambwe ya kane twabonye ko ari gufata icyemezo ariko none ya gatanu kugumaho kuko rega hari abantu bafata icyemezo nacyo bakakivaho bakongera bakabireka ariko guma ku cyemezo wafashe uko byagenda kose uvuga uti nkwiye kwirengagiza ariko ngatanga imbabazi nubwo byaba bigoye. Buri gihe ujye ubyitoza nubwo ubona bitoroshye nubwo ubona ari ibintu kavuga ati ariko se abantu nanjye bangize uburimiro sinzi ukuntu bawuca umugani baranyifatiye buri munsi ninjye bakosereza kubera ko babonye ko yewe nirirwa ntanga imbabazi kubera ko babonye nta kindi nshoboye ngo yewe ngo nirirwa mbababarira. Bababarire. Ijambo ry'Imana ryatubwiye mu Befesi ibice 4 ngo bababarire nkuko Kristo tubabarirane nkuko Kristo yatubabariye. Kandi Kristo we ntahwema kutubabarira umunsi ku munsi isaha ku isaha isegonda ku isegonda. Kristo abatubabarira Kristo abatweza mu rwego rero rwo kugira ngo Kristo arusheho kutweza arusheho kutubabarira arusheho kutuboneza. Nawe babarira abandi ibikumere nk'imitwaro ibitumye urarudasinziriye ibituma utabyibuha. Hari abantu batabyibuha kubera stress kubera umubabaro kubera abantu bababaje. Bababarire. Kandi sinangombwa nababwiye ngo sinangombwa ko umuntu agusaba imbabazi. Wowe fata na telefone niyo kumuhamagara bikugoye mwandikire message uvuga ati burya narakubabariye bya bintu byose wankoreye. Ushobora no kuba utazi ko byambabaje ushobora no kuba utabizi cyangwa se yagusabye imbabazi wumva bigoye umutima wawe ariko uyu munsi ucyumva iki kiganiro nk'uko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo tubabarirane nk'uko Kristo adahwema kugira gute kutubabarira. Kuko rero kubabarira ari urugendo kubabarira ari inzira kubabarira n'umwitozo. Tuwitoze buri munsi tuwitoze buri gihe tuwitoze buri saa turusheho kubabarirana. Nubwo buryo nateguye butanu nabonye bwadufasha kubabarira. Reka nongere mbubibutse mubwibuke neza ujye ubwibuka uvuga ati ni iki cyamfasha. Twabonye ku cyambere harimo mbese kwisuzuma neza kubibuka neza ibyakubaye ukabitekereza neza ukabyibuka. Iyo ubyibutse neza bigufasha kugira gute gutanga imbabazi. Ibya kabiri gusobanukirwa impamvu ni iyihe mpamvu yabiteye. Ese ni kubera iki ari njye byabayeho ese kubera iki narakaye. Icyo gihe iyo mpamvu ya kabiri biri mu buryo nabwo byagufasha kugira gute kubabarira. Uburyo bwa gatatu nibuka nawe ko utari miseke igoroye. Ibuka ko nawe utari shyashya ibuka ko nawe ukosa
erega tuvuge nimba udakosereza abantu da, tuvuge ko hari aho ugeze udakosereza abantu, n'Imana si ubuntu yikosereza. Impamvu ijambo ry'Imana ni ukuri, ijambo ry'Imana n'ubuhanuzi butavangiye, nimba ryatubwiye ngo turakosa dusabane imbabazi, tubabarire abantu, uko ribona ko natwe twifitemo ibyo bibazo. Rero tugire gute? Tubabarirane abantu, tubabarirane kandi dutange imbabazi. Uburyo bwa kane ni ugufata icyemezo. Gufata icyemezo, hari igihe amajwi ya Satani aza akakubwira ngo ngo byihorere, ngo ibi n'ibi, ngo mwihorere, ngo mureke sha nawe yumve, ngo mureke. Ugasanga icyemezo warafashe cyo kubabarira umuntu urakireze, ariko fata icyemezo cyawe kandi ukigumeho. Uburyo bwa gatanu twabonye ni uburyo bwo kuguma ku cyemezo cyawe, gufata umwanzuro nyawo, ukavuga uti mva uyu mwanzuro uko byagenda kose, uko byasa kose, njyewe uyu muntu ngomba kumubabarira. Rero nk'uko kubabarira ari urugendo, gutanga imbabazi nubwo byaba bigoye, buri gihe ugomba kubyitoza, buri munsi ubyitoze, buri munsi mu buzima bwa buri munsi witoze gutanga imbabazi. Bizagufasha kugera kure, bizagufasha kwaguka, bizagufasha kubaho mu mutima wawe nta kintu kigutsikamiye. Murakoze rero, uyu munsi numvaga ari ibi bintu twakwiga: uburyo bwo gutanga imbabazi, uburyo bwo kubabarira, uwasabye imbabazi akaza kuvuga ati mbabarira, hanyuma uburyo bwo kubabarira abaduhemukiye. Reka ndikumva twasoza ikiganiro uyu munsi, reka tugisoze dusenga, dusaba Imana, kuko ni urugendo rutoroshye, ni urugendo rugoye, dukurikije n'ibintu byabaye mu gihugu cyacu, dukurikije amateka dufite. Abantu benshi imitima irababaye, imitima myinshi ntago kwakira gutanga imbabazi, kwakira kubohora abantu, kwakira kumva ngo uyu muntu ndamubabariye biragoye. Nta wundi wadushoboza, nta wundi waduha imbaraga, nta wundi wadushoboza ibyo tutishoboza mu rugendo rwacu rwa buri munsi usibye Kristo. Reka dusenge, hanyuma tunabashimira cyane abantu mukomeje gukurikira ibiganiro byacu, abantu mukomeje kuduha komenti, abantu mukomeje gukora like, share, komenti. Mwandike mu biganiro byacu, mutubwire icyo twavugaho, mutubwire icyo twaganiraho. Turahari. Icyo tutazakora ni kwibanda ku muntu, nta muntu runaka tuzibandaho. Ntago twe tugambiriye kuvuga iby'abandi, n'ibibi byagaragara twavuga muri rusange kugira ngo tubihindure. Uwo muntu wavugwagaho ibibi tumuvugeho ibyiza, nawe tumubwire ko ari mwiza, tumubwire ko ari ingenzi, tumubwire ko tumukunda, tumubwire ko tumushimira. Murakoze cyane. Amahoro ya Kristo abane namwe. Reka dusenge dusaba Imana kugira ngo idufashe, hanyuma tuzabonana mu kiganiro cy'ubutaha. Mana, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye kuri mwiza, tugushimiye imbabazi zawe, tugushimiye Kristo ko ntawe uhwanye nawe, ntawe usa nawe, ntawe wagereranywa nawe, kuko uri hejuru ya byose. Ni wowe waturemesheje imbabazi zawe, waturemesheje urukundo rwawe, waturemesheje ineza yawe, uraturema kugira ngo natwe dusohoze umurimo wawe mwiza muri twe. Mwami Imana rero, ijambo tumaze kwiga ryatubwiye ngo tubabarirane, ndetse n'ijambo ry'Imana twasomye ryatubwiye ngo tubabarire nk'uko nawe watubabariye. Nta guhwema kutubabarira Kristo, kuko turi abanyabyaha, twakoze ibyaha, ntitwigeze dushyikira ubwiza bwawe, ariko amaraso yawe arahari kugira ngo atweze, amaraso yawe arahari kugira ngo atuboneze. Utubabarire ibyaha byacu, utubabarire Kristo, udukureho ibibi byose, ukomeze kutweza ibyadutandukanya nawe, dukomeze tubonerwe mu maraso y'umwana wa Yesu Kristo. Hanyuma Kristo rero, icyo tugusabye, icyo nsabiye abantu bazakurikira iki kiganiro, ndetse nanjye, nk'uko tubonye ko kubabarira ari urugendo, kubabarira ari ukwitoza, ni urugendo rwigwa, ni urugendo rwitoza, ndetse ni urugendo rurushya abantu benshi, ni urugendo rudashobokera abantu, ariko Mwuka Wera w'Imana arahari kugira ngo adushoboze. Mwuka Wera aratubwiye ngo adusigiye Mwuka Wera kugira ngo adufashe. Reka dufashe, reka tuyobore, reka dushoboze ibyo twe tutakwishoboza, reka duhe kubohoka mu mitima yacu, aduhe gutanga imbabazi. Abanyarwanda bababarire, abakobwa n'abahungu bababarire, ababatsi ngo bababarirane, ababyeyi babarire abana babo. Tumaze igihe tureba inkuru nyinshi kuri social media, ababyeyi bakavuga ngo bakarabya abana babo, abana nabo bakaza ngo bakarabya ababyeyi babo. Ariko aho iki gikorwa cyageze cy'imbabazi, aho umuntu yateye intambwe agasaba imbabazi, aho kubabarira kwabonetse, nawe watubwiye ngo tubabarirane. Reka udushoboze kubabarirana, reka udushoboze kwera imbuto mu buzima bwacu bwa buri munsi, mu mibereho yacu ya buri munsi, uduhe kubabarirana. Mwami Imana, ntabwo twabyishoboza, ariko turasabye kugira ngo Kristo adushoboze. Mwuka Wera w'Imana tube hafi, Mwuka Wera w'Imana twigishe, Mwuka Wera w'Imana dutoze, Mwuka Wera w'Imana duhe imbaraga zo kubohoka no kubabarira abantu, kugira ngo tubane mu buzima bwacu bigenda neza. Urakoze rero kuri kumwe natwe. Iki kiganiro uzagiherekeze, abazacyumva bose bazakire mu mitima yabo, kandi bazarushaho gutanga imbabazi. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen.